What? Uzi ibintu uzantekera ninza kurya iwawe? Ibiki? Ibijumba? Dumba, njye reka nkubwire ikintu Uzi kimwe. Njye ntabwo nyari ipasa muremure. Niyo umushyitsi ansuye, muhereza ku byo nariye, kandi njye ntabwo nyansurwa, ni wowe uzaba unsuye gusa. Njye nzaguha ku Oya, njyewe uri umugore wanjye, sibyo? Uri chérie wanjye, ntabwo ndya ibintu ibyo ari byo byose inji iwawe mu nzu. Ugomba kuntekera ibiryo nkunda. Ushaka uko ubigenza ariko ukabintekera, byakwanga n'amafaranga ukayansaba, ukambwira ati yabuze, kandi ndashaka kugutekera. Ndashaka ko uzantekera ibirayi by'imvange n'ibishyimbo wakarangishije amamesa. Ibyo bintu uzi kubiteka? Ibyo byoroshye. Wabiteka? Izina ry'Imana, njye nyikora n'akazi ko mu rugo, bambwiraga ngo ikintu nzi guteka ni imvange gusa. Ni ukuvuga ko ninkubwira ati uno munsi Joyce ndaza kurya iwawe, ugende ushake amamesa n'ibishyimbo neza, ubiteke neza, upime umunyu. Sinshaka ko nzavuga ngo wabitetse nabi. Dumba, ntago wabivuga kuko njye ndarenze mu guteka. Ibaze niba nteka n'ikijumba kikamera nkaho ntetse ifiriti. Hmm? Nteka ikijumba kikaba kiryoshye ku rwego umuntu wese yakwifuza kukirya. Ibijumba ndabikunda, n'imyumbati ndabikunda, n'amateke ndayakunda, ariko ndimo ndashaka kugira ngo uzantekere ibintu bizatuma nkwibuka cyangwa bizangarura. Sinshaka kugenda ahantu umunsi umwe ngo singaruke. Umva, pfa kuba wowe uzambwira ibyo ushaka kurya, njye nzabigutekera nta kibazo. Icyo uzashaka kurya icyo ari cyo cyose nzakigutekera kandi ngiteke neza. Uzi guteka ipirawu? Ipirawu se, ipirawu se kari iy'abasilamu? None se ndi iki? Nyine uri umusilamu, kandi njyewe urumva, kandi njyewe urumva njye ndi umugatolike. Urumva ntabwo thank you, thank you, thank you, thank you kuma gift. Imana iguhe umugisha. Urumva njyewe nyine ntabwo nakwemera. Njyewe nzi guteka imvange, nzi guteka n'umuceri usanzwe, nzi no guteka n'inyama, nzi no guteka n'inkoko. Noneho njye ndaza kuza, nzaza iwawe untekere ibirayi byanjye, urumva? No se duzaza muri ghetto yanjye? Eh. Yewe, ubwo se urumva uzaza muri ghetto yanjye? Nzaza muri ghetto yawe, aho ku gitanda cyawe, nicara aho ngaho, nicara aho Umva, ngaho. Ubwo se uzaza muri, uzi ko muri ghetto, uzaza muri ghetto kwicara hano muri ghetto yanjye, ubwo se ntabwo uzavuga ngo Joyeze ngo aba ahantu habi, ngo Joyeze ngo gutya na gutya, ibiki n'ibiki? Erega reka nkubwire ikintu kimwe. Sibyo, kuva n'uyu munsi ubimenye. Njye mvuka mu cyaro. Urumva rero, njyewe nagiye kumenya ubwenge iwacu turi abakene cyane. Urumva, papa na mama baryama ahantu, and then twebwe bagashyiramo irido, kari agashamburete, baraga mu gashamburete, bagashyiramo irido, njyewe na mukuru wanjye tukaryama tureba imbere, and then murumuna wanjye kubera yanyaraga ku buriri akaryama iriya. Ariko nyine amasafuriya, nyine twaryamaga aho ngaho, amasafuriya bari aho ngaho, amakara ari hariya, urumva? Noneho urumva, noneho hari ukuntu mama wanjye nyine yaje guhaguruka ava muri ubwo buzima, aragenda arashugurika ajya Kampala. Arangije kuva Kampala akora ibintu byinshi, nyine amera neza, agera ku dufaranga, arongera arashugurika, arahiga, kurinda ubwo twaje muri Canada, aratuzana nyine, adukura mu bukene. Ariko rero ikintu cyangombwa ugomba kwibuka, nshaka ko namenya. Nubwo twageze muri Canada, nasubiye muri Afurika, Uganda, mu 2013. Ha hantu mu cyaro nsubirayo. Hahandi mu cyaro nsubiraho twabaga na mama na papa. Uzi ko nasanze ba bantu babaga batwegereye, abaturanyi, bakibayo? Oh yo, bakiri mu buzima, muri bwa buzima se nabo bari mu buzima? Bari mu buzima bwa bundi twabagamo, bakibayo nyuma y'imyaka nka 18. Urumva, ni ukuvuga ko niba bakibayo, njyewe nagiriye ubuntu, nanjye byakabaye bishoboka ko mba nkihari. Yo. Urabyumva? Yego. Rero nta buzima ntazi. Ubwo buzima nyine bwo kwicara muri iyo ghetto mba mbuzi. Urumva, ndahaza nkayicara. Si ahantu biba ari bishasha, si ubwa mbere mba mbibonye. Gusa nanone ghetto yanjye, icyiza cyayo irimo amahoro n'ibyishimo. Iyo uhageze urukumva nk'ubu uhageze ntiwahava. Oya, cyane cyane noneho ndi muri ghetto njyewe nawe. Naba ndeba ukuntu twaba tumeze. Twaba twishimye. Du, telefone yanjye ishiramo umuriro vuba, Mana yanjye. None ndi kuyicomeka hakazamo akantu ngo du. Ubundi ifite ikihe kibazo? Hmm? Telefone yanjye ishyiramo umuriro vuba, ifite ubushyuhe, yenda guturika. Ubundi ifite ikihe kibazo? Ubwo si byo iri muri ibyo nibyo irimo. Ii. Kwita dushaka amahoro. Kamana dumba, umva dundu, ubundi njye nijyagenda kaba kenda no kunyica. Ubundi ibi ni ibiki? Ariko ubundi du, nta kuntu nashyira TikTok muri mashini akaba ariho nkorera live? Oya, bishobora kugorana. Nta kundi nyine. Kankubaze. Ko ikintu cyitwa Kotex urakizi? Mm. Kotex zikora iki? Nyine abakobwa barazikoresha tu. Ujya uzikoresha wowe? Rimwe na rimwe. Eh? Rimwe na rimwe. Rimwe na rimwe bimenyesha iki? Nyine nzikoresha nyine iyo nzifite mu gihe cyazo. Iyo utazifite bigenda, ubigenza gute? Ese ubwo turajya kubwira amabanga yanjye? Reka, urabizi ndagukunda, ndanakubaha, ariko reka ntayo nkubwiye. Ariko bibaho ukaba utazifite? Bibaho, ibi ibintu byose rega. Mungire inama y'ikintu nakora ngo telefone yanjye ireke gushyuha cyane. Ikindi cya kabiri ni nshyiremo charger yinjize, ndi kuri live. Ni ukuri mumbabare, sinshaka kumanuka kuri iyi live, mwihangane mungire inama, sinshaka kuyivaho ndi kumwe na Duma. Murabizi ko ari ryo juru ryanjye. Ah, nanjye ndi kumwe nawe chérie, mba ndi mu ijuru. Izi ngaho mungire inama None se ngo nyishyire mu mazi. Nyishyize mu mazi se ntiyahita ipfa? Yahita ipfa. Ariko nk'ibyo byana biba bivuye he, byo bivuga ngo shyira mu mazi? Yahita ipfa. Zino telefone niyo n'imvura niyo agatonyanga kayiguyeho ntabwo yongera gukora. Ufite iyihe telefoni? Telefoni nyabaki? Tecno se du, ntubizi? Ngo bwira Dumba kuguha iyi telefoni. Dumba se, Dumba, kuba nkunda birahagije du, kuba nkunda birahagije, si byo? Oya, ni ukuri. Kuba Ntabwo unkunda nicyo. Abantu barimo baravuga ngo ntabwo bashaka ko wibebeza. Kwibebeza urabizi? Ntibebeza. Ntibebeza se gute? Ngo kwibebeza ni nyine. Ni uko nguko uvuga ngo jyewe, ngo jye nyine, ukirya nyine, ukigira uko. Ariko Dumani, biri kuba birambabaje, biri sérieux. Ubundi nta muntu natira telefone ngashyiramo TikTok yanjye kugira ngo mbone uko nkora live. Man. Ese biri sérieux, mbigenze nte? Yicyaginge uvuga uyivugiraho. Hari kuzamwo akantu kangafate screenshot nka darapo urebe. Hari kuzamwo akantu ubundi ibi ni ibiki? Harya ubundi badarapa bate? Kandebe uko badarapa mbibereke, mumbwire uburyo nabigenza. Aka gafoto kawe kariho shanka ndagakunda. Reba akantu kari kuzamo, munsomere mumbwire. Ngo "Charging will continue after the battery cools down." Ni ukuvuga ko gucaginga ntabwo birimo birakunda, biraza gukunda batire irangije gushiramo ubushuhe. Ni ukuvuga ko batire ugomba kuyikonja, ugomba kuyireka ikabanza igakonja, warangiza ukongera ugasharija, noneho telefone ikajyamo umuriro. Ariko uri umunyabwenge, uzi kwideburiye. Wabonye ko utabizi, uhita ubiderapa, tuhita tubigusomera. Sibyo? Ubundi igikenewe ni ubwenge, chérie wanjye. Rega njye nzi ubwenge du, nawe urabizi ko nzi ubwenge. Bwinshi cyane, bwinshi cyane. Ubu se mu gihe cyo kuza gukonja nuraba wamanutse ra, ninza gutuma kuyikonjesha? Ikibazo noneho nuvaho ukagenda kuyikonjesha, harahita hazamo abandi bakaritasi badafite icyo bambwiye, bamwe basakuza, abandi bafite amatiku, like nta batampa amahoro. Ndumva we nose ubu mbigenze ko nta n'inshuti ngira yaniza ngashyiramo inuza yayo. Ariko iminota 5 biba birangiye. Iminota 5 uyizimye. Izimye iminota 5 cyangwa 10, ngenda mba ndi hano ndagutegereza iminota 5 cyangwa 10. Njye nyikore bya bindi bavuga ngo barayisitatinga, sibyo? Ntacyo biza gufasha. Yereka ibanze ikonje, yereka ibanze igire. Ndahita ngaruka, murakoze. Sawa. Joyeze nyamwamubonye, Joyeze ni chérie wanjye, nimuhakane mwumva. Ubu mutangiye kuvuga ngo Dumba, ngo Joyeze, ngo nimukwiranye, nkwiranye nande? Nkwiranye nande njyewe? Nta muntu nkwiranye nawe. Ndi mwiza cyane ku buryo umugore uwo ari we wese ntakwirana nawe. Hari nk'ibigabo ubona, urumva, ukavuga ati icyo kigabo ukuntu kimeze, sibyo, ni kibi, gikeneye umugore mwiza. Ukavuga ngo ikibi kibi umugore mwiza, ariko nkanjye njyewe umugore uwo ari we wese kwasa waba mwiza, bamwita ATM machine. Narakubwiye we ATM machine, narakubwiye nta muntu mwakumvikana uretse njyewe. Ni njyewe wenyine. Ejo bundi nasanze Kasuku arimo arambwira ngo uvuye kumusweza, ndamubwira turakoze. Ati uwo ni umuhungu wanjye, abo ni abahungu mba ndohereje bazagusweza paka. Urumva? So rero njyewe buri mukobwa uwo ari we wese namujyamo, njyewe tugahura, ni urumva ntabwo ngomba gutegereza ngo umukobwa ngo ni mwiza, ngo uriya ngo ni iki, ngo cyangwa iki n'iki n'iki. Buri mukobwa wese ashobora kuba umugore wanjye. Look at me. Buri mukobwa wese namukuramo icyororo. Buri mukobwa wese namukuramo icyororo. Ntabwo ngiye kumwe kawa, muragira ngo ni iby'imikino. Murabona vibe ukuntu ziba zirimo zirinjira gake gake. Urabona vibe ukuntu ziba zirimo zirinjira gake gake. Urumva? Ariko wazanye umusatsi Dumba. Ntubibona? Aha hose ni umusatsi. Speak Luganda, Angelina. Angelina, request. Angelina, request, make a request, Angelina baby. Reka mbazanire icyana cyo muri Uganda nacyo nyine kinkunda byatari. Meanwhile, yogera Oluganda so kwendeko namwe temuntawaanya. Angelina baby, Angelina, where are you? Angelina, kati you just ran away. Let me first shower. Ndi waka. Okay, come tell the people you're going to shower and then you're gonna come back later. First come tell the people. Kuba abantu bagenda. Wansumulula zipata. Where are you? Come here. People should know you. People should know you wankubadde wankyawo. Ese ko mbona usa nka Juno? Juno rwa ruzingo ngewe twasa gute? Gute nshobora gusa nk'uruzingo Juno? Reka mbabwire ngewe abantu ni bakeya dushobora gusa. Ngewe I'm ugly and handsome at the same time. Me, I can be ugly and handsome at the same time. Muribuka nimo ndarira. Muraba urusura rwanjye ukuntu rwasaga nimo ndarira. Ngo niwe Dumba nyine ari kibi n'iki n'iki. Ariko reba nk'ubu ngubu. Ndeba. Look at me. Ubu muri aho ngaho ntuzi n'iki n'iki. Mbabwira. Mbabwira ati Imana ikunda igitsina gore. Dore nk'uyu mubiri. Njye mfite imyaka 40. Mfite imyaka 40. Abana b'abakobwa twiganaga indi nko mu wa gatandatu segonderi, bose ubu byabaye ibimama bifite ibibuno bigeze hariya n'iki n'iki. Urumva abigaga muri ntuza, bureka kunserereza, abanza bumve ibintu ndimo ndavuga. Urumva abigaga inyuma yanjye muri senior 5 ubu byabaye ibimama birasa nabi, nta na kimwe gifite fraîcheur wavuga ngo gifite fraîcheur. Abari inyuma imyaka 2 ni uko basa nabo, inyuma imyaka 3 nabo ni uko basa, inyuma imyaka 4 ntabwo nshobora kubatereta, inyuma imyaka 5 bose nta kintu mba mfitanye mvugana nabo. Ubwo ndimo ndasubira hasi kugera mu wa mbere segonderi, njye ndi mu wa gatandatu segonderi. Sinshobora kuvugana n'abana bari mu wa mbere segonderi, njyewe ndi mu wa gatandatu segonderi. Ndeba, look at me. Ni ukuri baba banyibye. Ubu nshobora, umva mumbwire, nk'ubu ngubu ndebye ubu nshobora gufata umugore tungana imyaka ngo nanjye ngo ndimo ndagenda ngo iki n'iki. Reka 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 reka. Igihe cyo kizakubwira. Murumva rero ni uko uko bimeze, tuba turategereza Joyeuse. Joyeuse, iyi live yari ya Joyeuse, yari yaransabye ATM machine. ATM machine uri he? ATM machine, njye ntabwo mpfa kuzamura abantu bose ngo ndimo ndazamura abantu bose babona amajambo. Bamwita Dumba. Nawe ejo bundi nahuye n'umuntu witwa